abantu ntibumve ko hari amajwi ngiye kuguha nohererejwe na Brian uyakoreshe ibirimo kuvuga yuko ushobora kuba waratanze ikirego kuko cyaratanzwe cyangwa ntabwo cyatanzwe of course naragitanze ngomba gutegereza icyo ubutabera bugomba kumfasha ndetse ngiye ngomba kwihanira jyewe iyo nshaka kwihanira nanjye nari kuba naraje mu kiganiro nkisobanura hari abantu barimo kuvuga ngo ni show hari abantu barimo kuvuga ngo ni show biz ariko Brian nagorwa mana ya cyaba badata nuko nyine ubu na mana gukizwa kari ibindi bintu Ari cyane cyarangomba ngombe byo gukizwa na Amena. Pastor Theogene naramuhamagaye ngo musengere mukureho imyuka mibi kuzibu yanga kunyitaba. Ntabwo Pastor Theogene yazize impanuka ahubwo yaratabara mutambye. Dore abapasteri batanu batambye Pastor Theogene. Hari umupasiteri witwa Juste yatangaje ko Pasiteri Theogene atishwe n'impanuka ahubwo yatambwe. Ubanza wumve. Buriya bisori kabisa sori ndabizi ko ikiganiro ushaka kuba utacyakiriye neza ariko ntabwo nari ngamije kugusenya cyangwa kugusebya cyangwa kuvuga nabi ntabwo nakuvuga nabi ndakubaha ndakwemera ndagufana ahahise harahise ntabwo nari ngamije kugusenya cyangwa kuvuga nabi nari nakoze ikiganiro ngendeye ku batizo wawe kandi wabonye ko nta bibi nakuvuzeho cyangwa bibi sibyo ko nabyo mu byo twabanyemo mu buryo bwiza kandi twanatandukanye neza so rero mbabarire ku bw'icyo kiganiro ntabwo nenda kugira ahandi nkora ibindi biganiro bivugaho wihangane kabisa wihangane hari igihe amarangamutima arenga umuntu ukumva ushaka gushimira umuntu bitewe n'uburyo mwabanye cyangwa se uburyo nabivuzemo so rero mbabarira gusa ikintu nakwisabira wenda nakoze ikosa ryo kutabanza kubikubwira mbere ntabwo mbe nabikubwira mbere iyo kintu nakwisabira ndakwinginze buriya ndakwinginze mfasha ndabizi umaze kugira izina rikomeye mfasha kugira ngo wenda sinzagaruke no muri izi nkuru zikuvugaho n'iki mvuga sitori za wamfashije wabyara we ko nzi kubisabye sabe Isimbi TV atanyima ikiganiro ukavuga ati uyu muhungu rero ikiganiro yaguzeho uyu mugabo twahoze turi inshuti kandi yari n'inshuti ya Pastor Theogene wamufashirije ukamuha ikiganiro mugakorana iwawe tukamurimita kujya akora ibiganiro ahandi hantu akajya akora ikiganiro hano iwawe mfasha Brian ndabizi ko atakanga kumpa ikiganiro wabigiyemo wabimwumvishije uri Fabien wabyumvise intego niyo kwamamara umucamanza aramubaza ati none se w'umwakira wumvise ngo umuntu ngo ari mubishe Pastor Theogene yanyuye amaraso ya Pastor Theogene wumvaga arimo aravuga ibintu byubaka abanyarwanda cyangwa wumvaga avuga ibikomeretsa umuryango wa Theogene ndasaba ko urukiko rutaha agaciro ikirego cy'ubushinjacyaha kuri jyewe yego Rwema arashinjwa iki Pastor niba ari Rwema arakekwaho icyaha cy'ubwambuzi bushukana cyangwa se kwihesha ikintu cy'undi hakoreshejwe uburiganya escroquerie mu gifaransa ubuhemu nk'uko byatangajwe n'umuvugizi wa RIB Dr. Murangira Bitier ngayo nk'uko icyo cyaha yagikoreye bande yagikoze mu buhe buryo kuko twigiye twumva abantu bagiye bakora ibi byaha bakavuga ngo babeshya abantu we yagikoze mu buhe buryo icyaha cyakozwe bivuga ko cyakozwe mu buryo bwo gusaba abantu amafaranga abizeza ko hari ibyo agomba gukora by'ubucuruzi bashobora gushoramo hanyuma bamara gushora muri ubwo bucuruzi bakazagera igihe bakagabana inyungu zabonetse ariko still ntabwo ibyo bintu bigeze bikora kuko nk'ubu kubivuga nk'umukobwa ngo yatanze $20,000 by'idolari kugira ngo bakore ikinamba cyoza imodoka hanyuma imodoka nkakira kinamba kigacuriro cyo kuri Simba icyo nicyo kinamba bagombaga gukora n'uwo mukobwa wo muri Amerika wasabye ideni muri Amerika muri banki yaho hanyuma azi ko agiye muri business na Rwema Pascal birangira rero business itabayeho umukobwa yamubaza ati bite akamukupa ubundi akamuboroka ubundi ibintu bikaba ibibazo so urumva rero uyu ugiye kujyana n'umuntu muri business ukabona nta kwitaba nta kwandikira ntimuvugana ntimugira gute utangira gukeka baba cyangwa yakuriye yego nuko rero byaje kugenda hanyuma nibwo rero yaje gufata umwanzuro atanga ikirego muri RIB mu Rwanda ndetse n'uwo mukobwa nyirango ari nini nahangana nabyo wese ko ari naha uwo mukobwa
wabahuje wahuje Rwema n'uwo mukobwa ngo ni Emmy Nyawe umunyamakuru Emmy Nyawe wo kuri Dynamic Rukundo Emmanuel cyangwa Rukundo Emmy Nyawe Dynamic niwe wahuje uwo mukobwa na Rwema akiri kuri 3D TV Rwema nigeze musura afungiye ribu kimihurura turaganira ambwira yuko afite deni afite amadeni menshi akabakaba muri miliyoni 200 bityo ko abonye nka miliyoni 30 ya uwamufungishije ku ikubitiro bagira uko bumvikana byibuza akajya hanze hanyuma akajya gukurikirana andi madeni ari hanze The Choice Live. Yes, reka ngusoze kandi nkwifuriza ibihe byiza uherereye hose Aziya, Australia, Burayi ndetse n'andi hose mwumva ururimi rw'Ikinyarwanda. Reka ngwikaze niba wumva utamerewe neza, ihangane ejo n'ejo bundi burya ubuzima buzagenda neza. Umunsi byanze kubera impamvu runaka, nawe utagize mu ruhare ariko burya mu buzima habaho chance na curse. Pastor Claude, ikaze kuri The Choice Live. Murakoze cyane. Urasa neza, ubwiza bw'Uwiteka bukuriho. Murakoze. Ntabwo twari duherukanye, mperuka duherukana kera. The Choice icyo ushaka kubaza ahubwo hari The Choice nyirizina. The Choice 2, The Choice 2 yaje ite. Hari impamvu zabaye. The Choice ya mbere ngo yarabuze naherukaga bavuga ko yabuze. Ariko twakoze The Choice Live 2 mu rwego rwo kugomeza kugeza ku bakunzi ba The Choice. Yego kugira bakomeze benjoyinge umudasabwa The Choice. Yego. Nuko rero twaje. Philippe Taremewe. Philippe Peter. Petra remewe n'ubundi. Petra ni uzakingurira abantu mu muryango wo mwijuru. Ubundi wahagaze. Abantu bawe bashugomba guca kuri The Choice kugira bazagere mu bwami bwo mwijuru. Asante sana. Ndagusuhuje Philippe Peter n'inshuti za bakunzi ba The Choice bose bahabwa umugisha. Ingeri cyakuzanye rero. Baje kuganira. Kuko Yesu abafarisayo bagiye kumufata. Abayahudi hanyuma arangije arababwira ati nimukore icyabazanye mu cyabazanye rero nawe mbwira icyakuzanye yego ngo uhaye ikaze mu rugo iwanjye nawe umpaye ikaze kuri The Choice amahirwe ugira na ikaze TV sina nayiteye dore ndakubashye abantu bakoresha subscribe ku Ikaze TV The Choice Live mujye ku Ikaze TV Rwanda mwandike ijambo Ikaze TV Rwanda hanyuma mukurikirane Pastor Claude gese nteye kamera ibintu bigende neza iyo narwango tugira umuntu Philippe taremewe hanyuma inshuti za The Choice abakunzi ba The Choice mwese muhabwe umugisha bakore subscribe like na comment kuri The Choice murakoze cyane pastor reka twihute cyane duce mu nkuru zimwe zagiye zica kuri no mihanda sister murimo muravuga cyane bikazamo mu mwihagana uzaze tuzavugana ejo tuzaze turaza kuza kuganira ejo yego turaza kuganira nta kibazo turaza kuza kuganira ku nkuru oya ejo y'umukozi w'Imana nkawe nk'umukozi w'Imana bamwitaga Pastor Emma yego ariko n'ubu ngubu aracyahari n'ubundi aracyitwa Pastor ndumva no mu rukiko yarabyemereye uraza kuza kuduciramo mu ncamake ukuntu byagenze mu rukiko ndetse no kuri Rwema turaza kuza gusoreza ku babiginaje nawe ariko ngo urugo babiginaje ni abaki waruvuze ngo nanjye ari kwiki nawe uri mu big energy kuramba wa leta ndu abantu bose gihe nigeze kumva amakuru amwe twawe tu prewa mu ba big energy ndavuga ati ko bimeze kose yaba joinings ubundi aba big ntabwo turakira ubusobanuro nyirizina bwa big energy twumve na abantu bameze bati kuko urumva nk'ubu turavuga ngo abakunzi ba The Choice mukore subscribe abari bo bafana ba The Choice abafana ba Philippe Peter mukore subscribe kuri The Choice abafana ba Pastor Claude mukore subscribe mugende mukore subscribe murebe ibiganiro ku Ikaze TV Rwanda abo ni abafana niko tuyivuga cyangwa abafana ba Eric mukore subscribe kuri The Choice Live hanyuma abafana ba Emirene bakore subscribe kuri MI Emu Empire gutyo abacita baki abayago bakore subscribe kwa yago bintu nk'ibyo abafana ijambo abafana hanyuma rero sasiyo hajemo ngo aba big energy
aho niho twa dukeneye ubusobanuro bwimbitse ariko ntabwo ndi buze kugira uruhare na rumwe ndi bugamiraho uri mu biginage nge ntabwo ndi mu biginage kubera iki se uvuga ngo tungura bemera njewe nta urumva nk'umunyamakuru nta ruhande bugamiraho mu buryo bwiye niyo naba ndufite ariko tuzi Rio Sport yitwa Rio Sport ariko igira gikundiro apeli nayo ikagira ngo abafana ariko bita ndi mazina so nawe rero ushobora gufata abafana ba Yago akaba bakombinia mu izina rimwe ryitwa Big Energy Yago na Brian ufanande bose ndabafana bose ndabafana yeah Jihad na Yago ufanande bose ndabafana Yago na Godfather ufanande bose ndabemera ngaho mbaza ibyakuza mbaza yego ni ko nduvura kasongo yiwa urakasa mutwe iyamatwe tumvise amasa tabonye ndumvurenze wowe oya bose ndabemera kuko bose nabantu barenze by'umwihari ko bose bantanze mu kibuga so naje nkora ibyo bari gukora uredi ngomba kubemera kuko naje joining ibyo bakoze bivuze ngo nemera ibyo bakoze nabo ngomba kugira ute kubemera reka twicire ku ruhande ahubwo twinjije mu rukiko uko byagenze kugira kuva ku ntangiriro kugeza basoje ndetse n'abari bari muri icyo kirego yego ikirego mbo witwa Emmy ari we hatiye Kimana Emmanuel twibutse abantu bakurikira The Choice Live yuko uwo hategeka Imana Emmanuel ari umwe watangaje ko anyoye baraso ya Pastor Theogene Nzahuye rero bivugwa ko ya kesi yakomeje kwigamba ko yanyoye ari umwe mu banyoye amaraso ya Pastor Nzahuye ko ari umwe mu bishe Pastor Theogene hanyuma akakomeza kubyigamba akabyigamba akabivuga akabyigamba akabivuga ibintu nk'ibyo agenda bivuga byamamaza abikwirakwiza ku ma social media ku macano byatangiriye abantu muruze mugaruwe hugo rugi abantu muragaruwe hugo rugi yekeho urugi kugira amajwi atadusanga hanze twihanganire dukomeze yatangiriye kuri channel yitwa Imana Ndahari TV niyo yamwakiriye ubwa mbere avuga yuko ngo yaba yaranyoye amaraso ya Pastor Theogene akavuga yuko ngo yahuriye na Pastor Theogene ibutare mu giterane hanyuma ngo bacura umugambi wo kujya mu Illuminati ikuzimu ucurana na Pastor Theogene niko avuga niko yavugaga n'ejo no mu kirego kindi kabivuga hanyuma agakomeza avuga yuko ngo ndetse hari n'igihe bamaze kumvikana no gucura umugambi wo kujya ikuzimu ko baje guhujya ikongo baje kujyana na Pastor Theogene muri Kongo niko yabibwivuze mu rukiko yarabyiyemereye ya cyane akangira akagaruka akavuga ati uko byasa kose rero nuko byaje kugenda umucamanza aramubaza ati ubundi wowe kugira ngo ubitangaze ujye kuri kamera utangaze nyirizina wumvaga nta kibazo ufite ubwawe nta kibazo byari biguteye ati nagira ngo mera amabanga ya satani yego ati muri uko kumera amabanga ya satani kuri kamera umuryango wa Pastor Theogene Inzahuki ubwo inzahuki n'ibyo byongeye urumva wumva gutari muri ucuhurira abana be umugore we n'ishuti n'abavandimwe umuryango we tekusesereza ati rero jyewe numvaga rwose ntacyo bintwaye ati numvaga kubibika ari cyo cyaha kurenza kubivuga kurutuko nabivuga kuko namenaga amabanga ya satani yego ati kuko nagira ngo nereke abantu ko hari abantu bitwa bakoze ibimana haza aha nyamara kandi bagikuzimu ko hari abantu bitwa bakoze ibimana nyamara kandi bafite indi myuka mibi bakorana uko niko Emmy yasobanuye ishaka no kuvuga yuko Pastor Theogene ubwo yagira gute bajyanaga kandi avuga nyine ko bacuze umugambi ngo kugikuzimu hanyuma mucamanza akomeza muhati ibibazo arimo azati none horo sasa tubwire uremera icyaha cy'uko waba waratangaje ibihuha ati sinyemera ko muri ribu tubona wabyemeye se ukasaba n'imbabazi ukagaragaza ko washaka kumenyekana bite utari muremera ibintu wemereye muri ribu no mushinjacyaha ati ntabwo mbyemera ati bambwiye yuko nakoze icyaha kigize ati bambwiye ko nakoze icyaha cyanjye
na koze bigize icyaha cyo gutangaza ibihuha ati niko bambwiye ariko sinarizi ko jewe nemeye icyaha cyo gutangaza ibihuha nuko mucamanza arambaza ati kuki uhinduye imvugo uyu munsi ahandi hose waragiye uzemera aravuga ati ntabwo nkemera impamvu nakemera ati nuko natangaje ibintu bigize iyobokamana biri ati kwari ukugira ngo ntangaze ubuhamya bwanjye mvuge ubuhamya bwanjye sobanura ubuhamya bwanjye ibyambayeho inzira nanyuzemo ibintu nk'ibyo ati jyewe njya gufatwa ati byatangiye ndota inzozi z'abadayimoni kuko umucamanza yaramubaje ati ubundi byaje bite ati natangiye nagiye ibutare mpahura na Pasiteri Theogene mu giterane yarabwirizagamo ati nyuma yaho tuza kumenyana tumaze kumenyana rero tugirana gahunda ati ni nawe muntu wanyinjije avuga ko yari roro modo wiwe ni wamwinjije mu ivuga butumwa ni ka bivuga oya kuzimu mu buryo myuka y'ikuzimu ariko urumva avuga ko yari roro modo we ariko yarabeshe stiri yaramubeshyeraga urumva ni bya bindi abanyarwanda bavuga abanyarwanda baravuze ngo kuburana n'intumbi ngo kuburana n'umuzima waburana n'intumbi wabyumvise neza abanyarwanda baravuze ngo aho kuburana n'umuzima waburana n'iki n'umurambo sorry ko ntibize kwisobanura intuze sorry urimi batwihangana uko twatuvuze umurambo aho kuburana n'umuntu muzima waburana n'iki n'umurambo urumva ibyamubeshyeraga byose yarazi ko atakwisobanura ko atakwisobanura ikindi mama pasiteri ntabwo yamenya ariko mama pasiteri ashobora kumenya niba umugabo yaragiye kongwa cyangwa ataragiyeyo ibyo ntabwo yabimenya hari igihe urabyumva neza kugenda nawe ushobora guhaguruka umugore namenya aho wagiye ibyo reka tuba kubyita ubwo rero urumva ko byaje gufata inzira ndende bifata intera umucamanza aramaze ati ese ubundi uri pasiteri hehe ati yendi pasiteri nimikiwe muri wimiki ati nimikiwe muri Congo ibukavu ariko Emmanuel avuga yego ati mvuye ibukavu naje mu Rwanda ati mu Rwanda usenyo rwawe rubahe ati mu Rwanda nta rusenyo rufite nyoboye ati yabuze arasengeraga mu itorero ryitwa niba ari umucyo wera itorero ishyanga umucyo wera ngo rikorera ikinyinya umucamanza aravuga ati reka twakire Kwizera Pacifique y'Imanuro TV ubwo Kwizera Pacifique y'Imanuro TV ni umwe mu bari muri iyo kesi yee wamwakire kuri ariwe munyamakuru wamwakire yego yamwakiriye kuri platform hanyuma arabazwa ati Pasi uraregwa icyaha cyo gutangaza ibihuha uracyemera ntukemera ati sinkemera kubera iki utacyemera kandi mbere waremeye muri libu wemeye ko wakiriye umuntu atangaza ibihuha kuri platform yawe y'Imanura TV kuki utacyemera ati impamvu ntacyemera ati giye nakiriye umuntu nzikaje gutanga ubuhamya ati cyane ku muyoboro wa YouTube umuyoboro nkoresha linye editorial yanjye niyobokamana ishamike ku bintu by'iyobokamana n'ubuvugizi mu by'iyobokamana n'ubuhamya butandukanye ku iyobokamana ati rero twumvise ati haraho nari numvise yabivuze ati bituma nanjye mwakira kugira ngo nanjye numve ko ibyo avuga kuko numvaga bifite aho byakura abantu kubera ko kumva ko umuntu yagiye kuzimu ava ikuzimu agaruka ku isi arakizwa yakira Yesu nk'umwami n'umukiza arashaka gutanga ubuhamya no kwangiza imirimo no kuburizamo imirimo ya Satani ati njye numvaga ko bitagize icyaha ati rero ibyo ngibyo ntabwo navuga ko natangaje ibihuha cyane ko uwabyivugiye nakire ni umuntu muzima si umusazi ahagaze imbere y'urukiko nyakubahwa perezida w'urukiko ati iyo wumvise avuga ngo yanyoye amaraso ya Theogene umuntu avuze kuvuga ko yanyoye amaraso y'umuntu wapfuye utagihari agaragaje ko abivuze yego ati wumvaga nta kibazo ubifitemo wumvaga bitagize icyaha aravuga ati no ati sinari mbizi ati kuko ati cyonzi cyo nuko namwakiriye aravuga ngo afite ubuhamya ashaka gusangiza abanyarwanda ati kandi ikindi nyakubahwa perezida ati inkuru y'uko Theogene yatambwe ntabwo ari nshya mu matwi y'abanyarwanda ati 2023 mu kwa gatandatu tariki 26 z'ukwa gatandatu ati hari inkuru yatambutse kuri Max TV yatambukijwe n'uwitwa Rwema Pascal avuga ko ati yari ifite umutwe ivuga ngo ni viri ya ko Pastor Theogene yaguye ntabwo yazize impanuka baramutambye
ari rwema ubivuga ari rwema ngo ubivuga uwo ni paso watangaje uwo mutwe watitire kuri Max TV kwa Kasi Episo ati hari indi nkuru yatambutse ku kwezi TV kwa Mani na Kiza Theogene ati yo akozwe n'uwitwa Pasteur Danny Twishime aho yavuga ngo dore abatambye Pasteur Theogene barabyigambye abyumva yo ni le France passe yara li gutanga le France le France passe izindi nkuru zirirere zigize aho zihuriye niyo yari yaratangaje yego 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 hanyuma arongera ati sinaho gusa ati hari indi nkuru kuyatambutse kuri Baraka TV no ku Isaro TV kuwitwa Nsengimana Elise yakozwe n'uwitwa Nsengimana Elise ati ku Isaro TV fite umutwe uvuga ngo Pasteur Theogene naramuhamagaye ngo musengere mukureho imyuka mibi y'ikuzimu yanga kunyitaba ntabwo Pasteur Theogene yazize impanuka ahubwo yaratabara mutambye yego wabyumvise byumwe izo ndiye France passe rimwe aratanga zavuzwe kera mbere yuko ngo emi aza gutanga byo kugaragaza yuko atari igihuha ahubwo ari inkuru imenye kwahubwo ari inkuru ishaje mu matwi yabumva ikinyarwanda yes ati rero ati ategeka Imana Emmanuel we yaje 2024 mu mpera z'ukwezi kwa kane bishyira mu kwa gatanu nibwo izi nkuru yaje kuzitangaza ati rero abandi bazitangaje 2023 ati byumvikane ko atari we wa mbere mushya mu matwi y'abanyarwanda baruvuze iyo nkuru yo gutambwa kwa Pasteur Theogene uwo ni pasi w'impanuro hanyuma ati jyewe recyo navuga ntabwo nemeranya n'ubushinjacyaha icyaha cyo gutangaza ibihuha cyane ko hari ababivuze mbere yuko nge nakira uyu kandi bwari ubuhamya yaje atanga yavuze ibyo abandi bavuze kera ngo ni azi kubura n'umutekinisiye ashoje rero metere w'amarika akaboko baramwakira yarafite mu metere metere waburaniye n'ibishaka Theogene niwaburaniye pasa aburaniye asambuga kera aburaniye n'uwo Pascal witwa Mwimanira afata kwashoboye oya buri amahirwe ihene siyo y'intama niko abanyarwanda bavuga ashobora kuba ufite imanza burana mu yandi magambo atsinda niza atsindwamo hanyuma metere aravuga ati ntabwo ndi buje kure y'ibyo uwo nunganira avuze ati kuko inkuru ya Pasteur Theogene gutambwa sishya mu matwi y'abanyarwanda koko nkuko muri bubisange ku muyoboro wa YouTube uyu n'uyu uyu n'uyu bavuze atitirize n'izi hariho titirize n'izi content z'izi bakoze zivuga ko Pasteur Theogene yatambwe kera atatambwe 2024 yego hanyuma bati twumve Imana hari Pascal Imana hari Pascal avuga ati rero ati nange perezida w'urukiko nyakuba perezida w'urukiko sindi buje kure y'ibyo abandi bavuga ati iyi nkuru sinshya mu matwi y'abanyarwanda ati hari umuvuga butumwa witwaga Alice umwari Rebeka yajyaga avuga ati yarafite amakaseti bandi kaseti zari ziriho ubuhamya bwe ko yagiye kuzimu yajyaga atwara n'abantu n'abana akabajyana akabacisha mu marimbi Kanombe ati ibyo yarabivuze ati kabiri hari umudamu nanone wakiriwe ku kinyamakuru cyitwa Yobokamana TV kwa Sengurebe Joweri ati watangaje ngo dore abapasiteri batanu batambye Pasteur Theogene ati ntabwo ari uyu nguyu wabivuze nawe arimo aragaragaza reference ziwe ati n'ikindi kuri 3D TV hari umupasiteur witwa Juste yatangaje ko Pasteur Theogene atishwe n'impanuka ahubwo yatambwe wabyumvise umucamanza ati Juste nde ati Hakizimana Juste kugira ngo umwanditsi yandike ayo mazina bavuze n'igitangazamakuru bavuze barakomeza rero arakomeza aravuga ati mu by'ukuri twebwe twakiriye umuntu kuko twe tuzi ko inkuru zijyanye n'iyobokamana azanye ubuhamya kugira ngo agire havana abantu n'ahandi bajya bumve ko hari imyuka mibi ikoreshwa n'abakozi n'abita abakozi b'Imana ati nicyo twa tugambiriye ntabwo twa tugambiriye gutangaza ibihuha umucamanza aramubaza ati none se wowe umwakira wumvise ngo umuntu ngo ari mubishe Pasteur Theogene yanyuye amaraso ya Pasteur Theogene wumvaga arimo aravuga ibintu byubaka abanyarwanda cyangwa wumvaga avuga ibikomeretsa umuryango wa Theogene avuga ati mu by'ukuri ati cyane ko yanyisabiye ko ambwira ko afite inkuru ashaka gutambutsa afite ubuhamya ashaka gutanga ati jyewe numva ko rwose nta kindi ati ese ubundi
ni wewe wamuhamagaye cyangwa yaraguhamagaye atoya ati yaramumagaye abwira ko afite ubuhamya ashaka gutambutsa ataraza ubuhamya arabumbwira baza kuwumbwira mbutega amatwi ndabwumva ati niko kwita gutambutsa ubwo niwe wanakoze inkuru ya mbere eh niwe wakoze inkuru ya mbere Imana irahari TV karaka video twabonye kandi tugiye ku trendingaga hanyuma ubwo rero aravuga ati mu byukuri ati ndasaba ko urukiko rutaha gaciro ikirego cy'ubushinjacyaha kuri gyewe ati twakire mushinja Imana Samuel Samugakire. Samugakire ati nyakuba perezida sindi bujye kure cyane ibyo mugenzi wanjye Pasi Fike yavuze ati cyane ko ni ikiganiro twagifatiye hamwe twakoze inkuru imwe twese dutekamira umutumirwa aricaye imbere yacu twese twamubazaga twembi ariko kaka video ka trendize ku Isimbi TV Sabe wa Isimbi umuyobozi ntuze Sabe w'Isimbi yashyize mu kiganiro kumvikanaga mijwi rya Pasi ariko still na Samugakire bari kumwe muri cyo kiganiro ubwo rero bati twumva umwunganizi wa umwunganizi nawe ashyigikira ibyo ashyigikiye kuri Pasi ari byo ashyigikira kuri uwo ntuze Samugakire nyuma yaho rero abaza ubushinjacyaha kuko urumva urubanza rugitangira inteko iburanisha ikinjira hahawe ijambo ubushinjacyaha burashinja noneho rero abiregura nabo bahabwa ijambo bariregura nyuma yo kwiregura ijambo ubushinjacyaha burongera nyuma yo kwiregura umucamanza ahereza ijambo ubushinjacyaha ubushinjacyaha bugira icyo buvuga bwa aplikama ingingo z'amategeko amategeko bahungabanyije ibyo bagize bati ibyo babikoze bashaka gutwika bagamije gutwika no kugira ngo babone amaviyuzi bazabone amafaranga bazabone ibihembo by'ibyo bakorera muri za YouTube zabo ariko umushinjacyaha avuga ati ntabwo ari uko ngo yaje gutanga ubuhamya ati kandi kindi bibuke ko turi mu rukiko tutari mu rusengero wabyumvise ati mu rukiko si mu rusengero aha turi mu mategeko mu rusengero ni bibiliya wabyumvise ati twebwe turavuga ibyo ati ati turaburana ibyavuzwe bigize icyaha ntabwo turimo turaburana isengesho ryasenzwe muri make yaravuze ngo niba ari ubuhamya buramureba kuko bwarakomerekeje abantu nuko bimeze nuko hanyuma rero arangije aravuga ati mu by'ukuri ntabwo ibyo bavuga bifite ishingiro na gato ikindi nta gutakamba guhari kuko umwavuka abo yaravuze ati urukiko rwazasuzuma ku bakiriya be rukareba niba hari ibigize ibyaha niba hari ibigize icyaha rukazabasubikira basanga nta bigize icyaha bakabona ubutabera bagataha bakarikurwa bagahabwa uburenganzira bw'uko badakurikirana turibaza umuntu asubikirwa byagenze ute umuntu asubikirwa yemera icyaha agasaba n'imbabazi none bo ko bari guhakana urumva kuko kugira ngo umuntu asubikirwe nibyo yisabiye byavuye mu karuwa ariko abo yunganiraga bo bwa bavuze ko batabyemera kubushinjacyaha ibyo buvuga nta shingiro bufite none ubushinjacyaha batiba niba ibyo tuvuga bidafite ishingiro hazasuzumwe inyandiko mvugo zabo kuva muri libu no kugira mu bushinjacyaha ibyo bemeraga urukiko ruzashingire ku ngingo ya 39 ishinzwe gukumira icyaha no guhana gukumira icyaha cyo gutangaza ibihuha n'igihano imyaka 5 igifungo kuri buri buntu ihazabu ya miliyoni 3 kuri buri buntu uwari igifungo kandi muri gereza ibyo byo bushinja cyangwa bwabasabiye hanyuma ahita yicaye rero metere arongera asaba ijambo kuri bo ati mu byukuri metere yarabashyigikiye bose ko ari bane oya yarashyigikiye batatu gusa hategeka Imana Emmanuel yari wenyine ku gitiki ari kwibonera kandi bari muri kesi imwe abo bantu bose ni kesi imwe ariko urumva barayitanu baratandukanye wategeka Imana ari iburanira ku gitike nta mwunganizi afite kandi ari kesi imwe kayihe cyane bivuze ngo dushobora kwese gufatwa muri kesi imwe turi nka batatu buri wese akagenda azana umwavoka wiwe buri wese nyine urumva ubushobozi Emmanuel ntabwo nta bushobozi yari afite bwo kwiburanira ahubwo bwo gushaka nta bushobozi yari afite bwo gushaka umwunganizi abandi bo bari bafite cyane kuba nari hanze ariko ikigaragara cyo nabonye cyo nuko mbere bivugwa ko bemeraga icyaha none nyuma ngo barahakanye muri uku guhakana kwabo rero
nahise numva ikintu gikomeye mushira cyaragira ati nyakubahwa president wiburanisha ati basubikirwa bate igihano mu gihe bahakana icyaha bakoze kandi gusubikirwa ni zimwe mu nyoroshya cy'igihano cy'umuntu wemeye kuko urumva niba igihano kigizwe n'igifungo cy'imyaka itanu iyo baza kuba bemera icyaha bagasaba gusubikirwa mucamanza yende akaba yavuga ati imyaka ibiri ibiri igisubiko gifunze igisubiko umuntu woroheje cyangwa se akaba yabatera n'umwe cyangwa se umucamanza afite n'uburenganzira buna barikura bitewe nuko bagaragarije borohereje ubutabera yenda bakaba batanga kimwe muri byo urumva bakaba batanga kimwe muri byo mu bihano swati niba badafunzwe bagasubikirwa cyangwa ntibasubikirwa ariko bakavuga bati urukiko rurasanga magarama cyangwa se amandi binibi ibintu nk'ibyo niyo mpamvu rero ibyo byose nyuma umuca umwunganizi wabo aravuga ati nyakubahwa president ati nakomeje kumva havugwa ko haburanwa ibyavuzwe hano turi mu rukiko atari ko mwibuke ko turimo turaburana ibintu by'imyuka tutazi ati ndasaba ko leta yazashaka igihe runaka yazashaka abahanga inzobere mu byo gupima imyuka mibi ejo juno cyumvise ndatumva ejo juno cyumvise ndimo ndacyumva umushiga cyahaguruka bwa gatatu ati ntabwo turimo turaburana iby'imyuka turimo turaburana amategeko ku cyaha cyakozwe bivuze iki rero bivuze ngo bagikoze mu buryo bw'umwuka ariko bacyapurikira yego ubwo rero urumva mbese abahungu bacu nabo gusengerwa tubasengere kandi tuvuge ngo mana ubahagarareho ubashyigikire kuko bahinduye imvugo y'izo ngo ibyo ngo bemeye muri rimwe kandi bishobora kuba bibi ntirumva iyo umuntu yemera icyaha norese itegeko ntirivuge ngo wemeye icyaha agabagirizwa ibihano siko itegeko rivuga se utemera nyirubwo ntaba yemera ubu icyo gihe hakora icyo bita nkwega ngo ukwega akora ibimenyetso gusa byonyine gusa turebe uwemeza undi ninde ufite ibimenyetso by'ukuri hagati y'umushinjacyaha n'ababuranyi n'abaregwa rero ariko buriya hari ikimenyetso kirenze kariya kavidewo twabonye mbo twe ntabwo tubizi reka dutegereze turebe icyo urukiko ruzanzura ubwo rero byanzurwa bityo urubanza umucamanza arusoza atyo bamaze gusabirwa igihano basabiwe igihano n'ubushinjacyaha cy'imyaka itanu cy'igifungo ihazabu ya miliyoni eshatu nyuma yaho rero ubwo umucamanza yahise asubika urubanza avuga yuko ruzasomwa ku itariki icumi z'ukwezi kwa cyenda isaa kumi z'umugoroba uko byagenze abanyeshuri baragiye ku ishuri bagiye ku ishuri niko bimeze icumi z'ukwa cyenda bazaba baraye bagiye ku ishuri yego twigendere rero tuve kuri urwo rubanza rwa pacifique na ndetse n'abo bari kumwe imana ikomeze iborohereze twambuke tujye kwa rwema rwema nawe kuri uwo munsi ku isaha y'isaa tatu nawe niko byari bimeze rwema pascal ku isaha y'isaa tatu kicukiro ku rukiko rw'ibanze rwa kicukiro kagarama byari biteganyijwe ko ari buburane ifunga n'ifungurwa icyo bita detasiyo ngirengo hanyuma turahagera kuri iyo saha ntabwo yari ahari ariko umufasha we yari ahari hanyuma icyo gihe hari n'abantu batari bake rwose baje kwitabira baje kumva iby'iburanisha bitabiriye urwo rubanza ariko rwema ntiyaboneka haje imodoka ya mbere ya ribu nini itwaye abafungwa benshi abantu bagira ngo rwema ntiyajemo babona nta busohotsemo iragenda haza indi modoka ntoya y'ihirigisi ya ribu zaza indi ntoya za hirigisi ziba zisakaye bati ibyo ari byose aje muri iyi abari bari mu cyumba kimwe basohokamo hanyuma irongera iragenda ati ibi ni ibiki noneho bwoko byawe birangira gutyo rero rwema atabonetse atitabiriye iburanisha ubwo urumva twese nta muntu wamenye ngo ni iki cyatumye ataza ariko bamwe baravuze bati ashobora kuba atumvikanye n'umucama n'umwunganizi we mu by'amategeko ati bishoboka kuba ariyo mpamvu ariko urumva sitiri twese ntawe uramenya ngo rwema niyo mpamvu atageze ku rukiko ngo aburane rwema arashinjwa iki pasita rwema arakekwaho icyaha cy'ubwambuzi bushukana cyangwa se kwihesha ikintu cy'undi hakoreshejwe uburiganya
escroquerie mu gifaransa ubuhemo nkuko byatangajwe n'umuvugizi wa Ribu Dr. Murangira Bitsieri ngayo nkuko icyo cyaha yagikoreye bande yagikoze mu buhe buryo kuko twigiye twumva abantu bajye bakora ibyaha bakavuga ngo babeshya abantu we yagikoze mu buhe buryo icyaha cyakozwe bivuga ko cyakozwe mu buryo bwo kusaba abantu amafaranga abizeza ko hari ibyo agomba gukora by'ubucuruzi bashobora gushoramo hanyuma bamara gushora muri ubwo bucuruzi bakazagera igihe bakagabana inyungu zabonetse ariko still ntabwo ibyo bintu bigeze bikora kuko nk'ubu kubivuga nk'umukobwa ngo yatanze $20,000 by'idolari kugira ngo bakore ikinamba cyoza imodoka hanyuma imodoka nka kira kinamba kigacuriro cyo kuri Simba icyo nicyo kinamba bagombaga gukora n'uwo mukobwa wo muri Amerika wasabye ngideni muri Amerika muri banki yaho hanyuma azi ko agiye muri business na Rwema Pascal birangira rero business itabayeho umukobwa yakamubaza ati bite akamukupa ubundi akamuboroka ubundi ibintu bikaba ibibazo so urumva rero uyu ugiye kujyana n'umuntu muri business ukabana nta kwitaba nta kwandikira ntimuvugana ntimugira gute utangira gukeka baba yambuye cyangwa yakuriye yego nuko rero byaje kugenda hanyuma nibwo rero yaje gufata umwanzuro atanga ikirego muri Ribu mu Rwanda ndetse n'uwo mukobwa ngira ngo ari nini nahanga narabyumvise ko ari naha uwo mukobwa wahuje Rwema n'uwo mukobwa ngo ni Emmy Nyawe umunyamakuru Emmy Nyawe wo kuri Dynamic Rukundo Emmanuel cyangwa Rukundo Emmy Nyawe Dynamic niwe wahuje uwo mukobwa na Rwema akiri kuri 3D TV ngo bakorane business yego uwo mukobwa yari cyaye imiburiya ntabwo business yari inshuti ye bisanzwe ibi ni ibintu bisanzwe nyine biraho niko mbyibwira ariko ndumva ruko ngo uko nabivuga Rwema ntabwo yabashije kubahiriza amasezerano yagiranye n'uwo mukobwa ntabwo yamureze ntabwo yayubahirije rwose pastor wabashije kuba waganira na Rwema we bwite Rwema nigeze musura afungiye Ribu Kimihurura turaganira ambwira yuko afite deni afite amadeni menshi akaba muri miliyoni 200 bityo ko abonye nka miliyoni 30 ya uwamufungishije ku ikubitiro bagira uko bumvikana byibuza akajya hanze hanyuma akajya gukurikirana andi madeni ari hanze hanyuma abaye miliyoni 200 gute kandi twumvishe 20 ni ibihumbi 21 by'amadolari ibyo byose urumva ntabwo ari uwo mukobwa gusa hari nabandi buriya hari nabandi batumye rero ibyo byose bibaho urumva rero ko bigenda bigira urumva uyu munsi wa none niba Rwema yarafashwe ku itariki esheshatu ubu ntiyabuze n'abandi bahise batanga ibirego bisa n'ibijyanye n'ibyo ngibyo akaba aribyo bikuru ayo mafaranga akava ku 21 akagira muri miliyoni 200 z'amafaranga y'u Rwanda yego hanyuma Rwema aramutse yishyuye mu mafaranga ahita ataha ibyo byose aramutse yishyuye ashobora kuba yahita ataha ku byasa kose reka dusabire Rwema aho ari nawe Imana imworohereze abashe gukiranuka nabo bantu siko twavuga pasi cyane bikomeye Rwema ni inshuti yawe sibyo yuko arantu nagiye mbona henshi mwagiye mugongana imitwe mugasimbuka bikavamo ariko Rwema Imana ikomeze kumworohereza cyane nawe ndabikeka ariko wamusabira yego nicyo twamusabira yego pastor uri umwe mu ntararibonye kuri ino mihanda niko twavuga pastor Claude byagorana kuba waba uba ku muhanda ukagutamuzi bigoranye cyane ugiye wumva inkuru ndetse n'amagambo y'urwango yagiye avugwa hagati cyangwa mu bifi binini muri no showbiz yo mu Rwanda Brianne Yago Irene ndetse n'abandi nka ba Jihad icyo kintu wowe wacyumvishe gute cyangwa wacyakiriye gute kubona ibyo bintu bitangiye kuza mu ino mihanda ndetse yari banye mu mahoro bo icyo navuga ni kimwe subiramo waruvuze kuri Yago yavuze kuri Yago bimwe mu bifi binini mu ino mihanda byatangiye gusubiranamo twumva Yago na Irene twumva Jihad na Yago twumva Brianne na Yago ndetse ibyo bintu byose yego byahurizwaga ku muntu umwe uvuga ngo ni yago mubi ni yago n'ubwo ibyo bifi binini byose byabihari ariko byerekezaga ngo kuri yago avuga ati njyewe ndarenganywa ntabwo nzi ikintu abantu banyangira ndetse hatagiye kuzamo n'ibindi bintu ngo byironda ko karere bamwe rero batangiye kuvuga ati ibi bintu byarenze showbiz byageze mu bindi bintu birenze
aho showbiz umurongo wa showbiz mbo ikigaragara nuko nepo sorry yago na Jehadi na Buriani na bari aba Jackie bose ubona yuko basana bamwe bafite abantu babo babogamiyeho kuko iyo giye kureba urabona Jehadi ejo bundi yatatamuye uwitwa Jackie arangije aravuga ati Jackie ntabwo uri umuntu na Leta y'u Rwanda wowe ntikuzi ariko Jehadi avuga ko abwira Jackie kuri yantuze yakoze kuri Instagram biriya bintu rero ntabwo bikwiriye nta muntu wamburwa ubwenegihugu ntibibaho umuntu yamburwa umuntu abura ubwenegihugu ariko yamaze gupfa yageze ahacecekerwa nibwo abatakiri umunyagihugu ariko igihe cyose ariko ko Jackie afite ubwenegihugu kavukiye Jackie n'umunyarwanda Jackie n'umunyarwanda kazi Jehadi n'umunyarwanda kazi bose ni abanyarwanda burumwe wese n'umunyarwanda bose ni abanyarwanda n'abenegihugu nk'amagambo rero Jehadi yavuze ko Jackie atari umunyagihugu igihugu kitamuzi muri database z'igihugu Jackie atarimo arimo kuko ejo bundi yaratoye ndibwira ko yatoye n'umunyarwanda kazi yaratoye rero ntabwo twashyigikira iriya mvugo za Jehadi nari wo twashyigikira imvugo za Jackie ngo ajye kuri Yago TV show ajye kwandagaza Jehadi Jehadi yandagaze Jackie biriya ye binibi mutinganyi rerere wawe rere hari amagambo Jehadi yavuze kuri Jackie ntasubiramo ibintu byinshi rero boss twavuga ngo nyuma yo gutwika bamenye ko gutwika ari umuntu atwika agatwika makara kamutarukira ntabwo ari byiza ikinyabupfura cyo kirakenewe rimwe na rimwe dukora nibyo oya sinimwe na ni kenshi ikinyabupfura kenshi kirakenewe nubwo umuntu ururimi rwa simba rukabanyererana rukasa n'urugereye ariko si byiza ko magambo nkariya agira nkaho turi mu gihugu kitagira amategeko si byiza yego pastor turaza kuza kugaruka noneho kuri kurwango aho ruherereye cyangwa aho igisana aho cyatutumbiye abantu bazi ko ari showbiz bikaza kuza kurangira uru rwango aho bishingiye kuri Yago na Brian Narabyumvise Yago na Brian ni abantu badacana uwaka abantu twagize nyamara bari inshuti imbere twagize ngo ni showbiz barimo tujya ngo ni showbiz abantu babibereyemo ariko nyuma ya showbiz tubona ni ibintu birenze umurongo wa showbiz aho nyakwa minister utuma twishima Abdara yabandikiye ya kuri X kuri Twitter aravuga ati mwatangiye nzikari imyidagaduro ari ugususurutsa abantu atari kubwo bitangiye kuza mu turere ngo abanabaha nabaha ati ibyo bintu ntabwo ari byiza atiribe umuturebere niba hatarimo ibigize ibyaha amenyesha Irene amenyesha Yago amenyesha Skytu amenyesha na Brian ngire ngo n'uwo bita Godfather uriya wo kuri space rero navuga ngo bose nibagarukiraho ibintu byo kwita abantu ngo ba big energy ni kuri Yago n'abashyigikiye Yago mu yandi magambo aba Brian na Jehadi bo ntabwo tuzi uko bitwa nabo buriya barimo barashaka izina nabo big energy ikintu kinini gifite imbaraga big energy imbaraga urumva turi banini dufite imbaraga turi banini dufite imbaraga so urumva rero dufite imbaraga kandi turi benshi kandi aha big bagutse banini cyane n'abantu banini cyane ibintu nk'ibyo ntabwo rero bikwiriye mu bantu b'abanyarwanda usibye niba bataba abanyarwanda ntabwo bibakwiriye ikikwiriye nuko Yago na Brian hahandi bahoze bakundanye bifotozanye udufoto umwe bicaye ibintu nk'ibyo nibyo bikenewe ariko Jehadi nawe na Jackie ntabwo ibihe nka biriya bikenewe kuvuga ngo nyina w'umuntu nyina wa Jehadi yambara kambabiri ibintu nk'ibyo nyina wa Jehadi ngo Jehadi avuka inyamata ngo yarabishye ngo avuka inyamata ngo iyo nibi ibintu nk'ibyo ibyo nabyo ntabwo bikenewe nubwo tuba kuri social media ariko hari ibyo tudakwiye kugira icyambere kikubwira umuntu indero afite ni ukunyerera yanyerera agahita avuga ngo nari nguye uwo muntu utekereza ko yaraguye
akigarura akigarura uwo niwe muntu nyamuntu ariko yagosabye imbabazi tunamugarutseho yavuze ngo abagogwe ngo ntago ari ukuntu sinzi kuntu yabivuze ariko arahindukira asaba imbabazi yago yago yasabye imbabazi yago yasabye imbabazi yasabye imbabazi biri yavuga ngo imbabazi zitubitambo zikabyishima hejuru yago tumushimire ko yasabye imbabazi ni byiza kandi umugabo nyamuga biteka ahora yemera aragaruka kuko buriya umugabo nyamugabo iteka agomba kuba tekereza akavuga ati uko byasa kose hari amagambo aba yavuze agatekereza ibyo yavuze akayungura akazengurutsa umutwe n'ibitekerezo akavuga ati aha hantu nakosheje reka nsabe imbabazi muri nakosheje rero muri reka nsabe imbabazi aho hantu niho ibyo rwose ibyo bigize umugabo ariko noneho tukagaruka tuti kagikwega se Jackie ngo azatuke jihadi agakwega uwo twita uwitwa ex wa Brian akamukwega akamuzana kugira ngo asebye Brian namuguriraga musteri Brian yazaga gusabiriza aho nakoraga Brian nyuma nkagira isoni nkamubwira nti ntukansebye jya ufata icyo ushaka hano hantu kuri PC Motel ibintu nk'ibyo Brian n'ubu ni nini kuba yuko ngo Fabien ngo kuri PC Motel ngo atari inshuti ya Brian wabwo ngo ariya ba bantu ngo bakuba abantu imbyiro muri sauna ibyo niko byatangajwe na Brian ariko kandi nujya kureba urasanga atari ko kuri banza wumve nyine ukuri guhari ni ngo twese turimo turatekereza hari n'amajwi ngiye kurwa by the way ndanarushye aya majwi ndagwaje ntabwo nyasobanuraho abantu ntibumve ko hari amajwi ngiye kuguha nohererejwe na Brian uyakoreshe yakiremo ya playing ndanani uzagaruka ariko ndananiwe ya playing turana yasorezaho nta kibazo hanyuma Brian reka duhere hano asaba imbabazi twumve icyo yashakaga nde Brian asaba imbabazi Fabien cyangwa oya Fabien asaba imbabazi Brian reka ngire Fabien yaje gusaba imbabazi nyuma yo kuza gusebya Brian banza wumve Brian sorry ndabizi ko ikiganiro ushaka kuba utacyakiriye neza ariko ntabwo naringamije kugusenya cyangwa kugusebya cyangwa kuvuga nabi ntabwo nakuvuga nabi ndakubaha ndakwemera ndagufana ahahise ntabwo naringamije kugusenya cyangwa kuvuga nabi nari nakoze ikiganiro ngendeye ku batizo wawe kandi wabonye ko nta bibi nakuvuzeho cyangwa bibi sibyo ko nabyo mu byo twabanyemo mu buryo bwiza kandi twanatandukanye neza so rero mbabarire ku bw'icyo kiganiro ntabwo nenda kugira ahandi nkora ibindi biganiro bikuvugaho wihangane kabisa hari igihe amarangamutima arenga umuntu ukumva ushaka gushimira umuntu bitewe n'uburyo mwabanye cyangwa se uburyo nabivuzemo so rero mbabarire gusa ikintu nakwisabira wenda nakoze ikosa ryo kutabanza kubikubwira mbere ntabwo mbe nabikubwira mbere iyo kintu nakwisabira ndakwinginze Brian ndakwinginze mfasha ndabizi umaze kugira izina rikomeye mfasha kugira ngo wenda sinzagaruke no muri izi nkuru zikuvugaho n'iki mvuga sitori za wamfashijeho kabyara we ko nzi kubisabye sabe isimbi TV atanyemo ikiganiro ukavuga ati uyu muhungu rero ikiganiro yaguzeho uyu mugabo twahoze turi inshuti kandi hari n'inshuti ya Pastor Togene wamufashirije ukamuha ikiganiro mugakorana iwawe tukamurimita kujya akora ibiganiro ahandi hantu akajya akora ikiganiro hano iwawe mfasha Brian ndabizi ko atakanga kumpa ikiganiro wabigiyemo wabimwumvishije ubundi Fabien wabyumvise intego ni iyo kwamamara iki ni ikiganiro yari yarakoze ku Rugendo TV mu gihe yarimo arakora ikiganiro ku Rugendo TV nyuma aza kuvugana na Nepo w'Urugendo TV cyangwa Ivan w'Urugendo TV hanyuma bavugana kuri telefone Nepo aramurikodinga Fabien amurikodinze yabwiraga Nepo ko
Briani buri ati buri ya Briani yari umugore wanje Briani yari umusheri wanje buri ya Briani ndumo exe wiwe mm-hmm. ati buri ya biri abababwira byo kwiyamamaza n'iki byose ati namafoto yeah. ndafite ati as arayerekana yohereza umuntu ifoto mm. so Bosco Empire rero biza kumugeraho biturutse kwa Ivan cyangwa se ne Paul Rugero TV bivuze yes. iki rero bivuze ngo icyo gihikigano cyahise gisohoka ari cyo Fabien yabwiraga Briane aya magambo Briane yari yamubwiye ati ibintu mwakoze wowe ati ikigano wakozana nanumvise amajwi yawe tuzagwa bizakugwa nabi sorry hanyuma rero ubwo nibwo yabusabye imbabazi aramubwiye ati bi sorry atari kuwundi wakwisabira ikintu ati nubwo natangaje ibintu ati nakozemo ati nubwo nakoze montage y'ibyo navuze montage ni ukuvuga ngo ni ibintu yavuze bitavugwa yavuze bidahari ibyo yavuze ibitarabayeho ni ibintu bitabayeho mu yandi magambo montage ni ugufata ikintu ukagishyiraho ahantu kitarikira ubwo rero urumva arangije aravuga ati kozi ko umaze kugira izina rirerire cyane rimaze kwiyandika cyane wafashije ukamuza na Sabe Wisimbi TV nkajya nkora y'ibiganiro ko byandimita sinzagira indi cano yose ntangaho ikiganiro iyariyo yose ntaco niwe nzasubiraho usibye ku Isimbi TV atukamubwira ko ndo mu nzahuke kwa Pastor Theogene kwabizi neza ko nari inshuti nange na Theogene nari nzahuke ko kandi abizi neza ko inzahuke ko ntacyo yakwimubwiye ko ndo muzawe ibintu nk'ibyo rero umva ibi byose Fabien arabikora kugira ngo azamuke ntabwo abikorera kuko hari ukura ashaka kugaragaza hari ukura ashaka kugaragaza ahubwo arimo arabikora mu rwego rwo kumustari abo umustari agere ku bustari agaragare nk'umuntu umustari amenyekane nagira nibimo n'ubufasha mbese mu yandi magambo arashaka gufata izina ya bosi wabo nyakwigenda Theogene yari afite by'ubuzahuge nose ko ari pasiteri yari umubwiriza butumwa yatangaga ubuhamya bwa Imana yabukuye mu mwivuga butumwa yari pasiteri yarabwirizaga ubu se Fabien yazabwira icy'abanyarwanda koko tuye tubwizana ku Isimbi yajyayo akavuga iki reka twaho kujya ku Isimbi Fabien ari kuvuga iki cyatuma abo umustari aravuga iki se ni igiki se nyina rimwe aravuga ngo niyo yatanga ubuhamya bwiwe ngo ntacyo byaba bitwaye kandi Brian ukuri uri umwana mwiza to uri umwana mwiza nzahora ngushimira uri umwana mwiza fasha rero kabisa ku buryo wansabira ikiganiro basi kwa Sabe ngiye nkorerayo pe no kwizi story hanyuma ntabwo nzongera kuvuga ku nkuru zanjye nawe rwose kandi ubisabye Sabe ntabwo yakanga kumpa ikiganiro wabimusabye kuko ndakeka nawe amaze kumenya ko ntuwabo mu nzahuke ndakwinginze mfasha unshakireho ikiganiro kabisa kandi uzabugize neza ni idafaru uzabushyize ku buzima bwanjye ndakeka ndamutse ngize amahirwe gukora ikiganiro kwa Sabe niyo nagenda nivugira amateka y'ubuzima bwanjye n'ubuhamya bwanjye gusa birahagije wamfashijeho kabyarawe kuba munyubakiye ubuzima bwa none n'ubuza n'ejo hazaza urabizi ibi bintu nanjye ndabikunda ndakubiba ariko sinshaka gukomeza kubibamo gutya gusa mfasha ungeze kuri uriya mugabo uzabunyubakiye ubuzima bwiza bwanjye uzamfashije ikintu gikomeye uzabutumye ngera ku nzozi zanjye z'aho nashakaga kugera b'inkorere Brian kandi mbabare kubwo ikiganiro nakoze wenda nashyiramo montage kuvuga ko nazaga iwawe nawe ukazi wanjye ariko kuba inshuti twabaye inshuti so mbabare rero mfashe iki kintu rwose umuze n'uriya mugabo sibyo hari inshuti ariko mu cyo mbashije kumvamo hanyuma rero ntabwo mba mbirimo
Ubwo narambiye ngo nundi coding ari gukora nyabwo ntabwo ndi kuri coding. Birate rero nanjye turi inshuti twabaye inshuti ariko ntabwo hari ibindi bintu birenze twigeze tuvugana cyangwa se dukora yari inshuti yari hanzwe nta rukundo rwigeze ruba hagati yanjye nawe so rero ibyo bintu by'ibiganiro n'ibiki nabitanga mbabarije arambwira ati nta kibazo aturakoze cyane tugasaho ubwumvise nkuhamagara ariko wewe yakoze imana yanjye ariko njyewe nta kibazo mfite naramureze mani ibaze ko noneho ibigoye byo byawe biroroshye ubu se ko yagiye akazana umuhungu wadukubaga muri sauna urabona ari muri sauna hari abantu baba bafite kuba imbyiro harya we ku muhima na musimwe wigeze ujyayo namuroho gakeya ukeye aho ngahoaramuzana aramuzana ngo aze kuvuga ku kuntu ngo twakundanye ngo yerekana andi mafoto ngo n'udufoto twake mana ibintu bibi nyine mva ese yaba afite ikihe kibazo ntabwo mbizi ngaho ibaze nk'ubwo kuguhamagara ubwo ni ndi wamuhaye nimero yawe mbese bagiye kuzajya azenguruka mu bantu bose tuziranye ababwira ati nimuze mutange ikiganiro nk'uko mwaryamanye ya Brian fine mbese ubu nibagenda bakabivuga bizamara iki bizamwungura iki nyine se we bizamufasha iki bizamukorera iki bimwungura iki ese kubera icyo arinda kujya gushaka abantu ngo baze gukora ibiganiro kavuga ko afite ibimenyetso kuki ata ibyo bimenyetso ariko ubu waba ufite ibyo bimenyetso ukirwaafite ibimenyetso dore ntabwo turabibonaukaba utarabitanga we cyangwa utarabyereka ubu waba ufite videwo ukajya kwirirwa ujya gushaka abantu ngo baze gukora ibiganiro iwawe ngo bavuge ko baryamanye na Brian niwe bavuga se ko baryamanye hama umuntu wenyine atari njye ndumiwe gusa ubonerajye nk'umuntu waba warampaye nimero yanjye ubonauri kuvuga ibyo byawe wenyine n'abandi se sinabonye se yari umukobwa yandikiye aramubwira ngo aramuhereza ngo amadorari ijana ngo agende akore ikiganiro ngo avuge ngo naryamanye na Brian ariko se nkibaza namara kugenda agakora icyo kiganiro abivuga hanyuma se nta bimenyetso ni ukuzana abantu bakavuga ntibazeho ngo nyine ari ubundi wenda wagahita avuga ati oke ni ugutwika reka nitayinjira mu kiganiro njye kwitwikira ibaze wabaye izo siterite urabizi si inyanza ijyamo imeze bite se bo mwana Eric ngayo nguko uyu ni umukobwa ngo wasabwe na Yago ko yajya gusebya Brian ko baryamana na Brian bahuje ibitsina ibintu nk'ibyo so urumva ukuri kwabo rero bose tuguhereza imana ariko urumva yuko byose ari ikinyoma ukuri kwa Yago niba arimo abishyurwa ngo bajye kuvuga ibi kwa Fabien ukuri kwa runaka twe ntabwo tukuzi ntabwo nanaguhagaraho njyewe ibi byose n'imiyaga ibinyura ku matelefoni ariko ikiruta ikindi hejuru y'ibyo genda basabira kumvikana bakaba umwe ndumva nibyo nabasabira yego ndumva ari ibyo ngibyo hakira mikoro yawe aya wisoza ikiganiro fata mikoro turimo turasoza naraniwe ndaraniwe biragaragara pastor hagati ya Yago na Brian ibi bintu ntabwo byaba bimaze kurengerana mugani w'uriya minisitiri Abdara utuma twishima dogiteri wavuze yuko byamaze kubamo bimwe mu bigize icyaha ibi bintu urumva Brian aragira ati yatanze ikirego ariko ku rwanjye ruhande navuga ngo nk'abantu baba muri industry ya showbiz abantu baba muri industry bavuga bati twararengereye ariko tugiye gukora ibitongera tutongera kurengera tugiye gukora ibituma ibinezeza abanyarwanda kugira ngo bibabaze imitima y'abanyarwanda tugiye gukora ibintu bituma tutavangura nta vangura riba muri twe ahubwo twese dukora ibintu bimwe twitwa abashowbiz twitwe abayoutubers ariko tutongeye kwitwa umwe ngo ni uyu ngo umwe ngo azane ikintu ubiye kubita undi undi azane katiwushe yo kurasa undi undi azane burende undi azane ibiki undi azane ubuhiri undi azane inyundo undi azane ibiki ntabwo bikwiriye hagati ya Brian na Yago na Jihadi no Godifada na Bayirene numvise Bayirene baza muri uwo mwandiko basikayita abo ngabo abo bose ntabwo bikwiriye rero ku rwanjye iruhande navuga ngo icyo nifuza ni uko bose baba umwe
kandi nabiravuga ngo nuko mu bumwe nkuko data turumwe murakoze ubutinganyi bavuga Brianne tubigire showbiz ubuki kuvuga ngo Brianne n'umutinganyi tubigire showbiz ubutinganyi ntabwo leta y'u Rwanda yemera ubutinganyi nti naho hakana ubutinganyi twese ntitubizi nta ukwiye kwita umuntu cyatari ahubwo umuntu wese akwiye Brianne n'umukobwa cyangwa se niba n'umugore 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 kuko yarabyaye aranabyemera ko yabyaye aranabyemera kandi ategereje kuzashaka umugabo yaranabatijwe amazi menshi yavutse ubwa kabiri rero n'umukristo n'uwa Kristo Yesu ntabwo ari umutinganyi utingana n'umugore mugenzi we n'umukristo wa Kristo Yesu so turifuza rero niba hari n'ababikora bandi babireke ntabwo ari byiza ntabwo bitwagize ubuzima bwabo urakoze cyane ukwagize ubuzima bw'abandi ibyo byose rero cyangwa icyo navuga nuko bose ndabasabira kumvikana bakabumwe ariko iby'aba big energy cyase ndi mu big energy ndi umunyarwanda nzahora ndiwe nabanje bose n'abanyarwanda icyakoze ndo mufana w'amacano nayagunda mufana barakubatiza nayago TV ndayifana barakubatiza waza uvuse yago TV ndafana yago TV show bose nige mu bireri tere imbere nka yago TV show ariko ntabwo ari big energy TV oya ariko nabo bafana bashobora kubitangwa abafana abafana nacyo bitwaye bavuze abafana ba yago nanjye ndo mufana wa yago bavuze abafana bikaza TV wose ntuzamo nanjye ndimo eh ariko ushobora no gushaka akazi ukavuga ngo abafana bikaze TV Rwanda tugiye kubita akazina ngo ni inyangamugayo inyangamugayo energy tugahita tujyamo urumva ko byumvikana inyangamugayo se urumva atari inyangamugayo nyine inyangamugayo zikora ibyiza n'izikora ibibi nawe rero ni big energy bagure yago TV show aburiya big energy iza kuza irwanya ihohoterwa ikorerwa abantu kuri social media. Nyine bashobora kwagura kuvuga ngo twagure yago TV show big energy. Mbo. Iyo byose nge ntabusobanuro mfite nawe ndo utabufite reka twese tubiharire banyira. Yego pastor mukanya waruvuze ngo Brianne yarabatijwe gusoza ku bintu byuko ari yeyo nabuke sinkuri kigano. Ukomoza ku bintu byuko yabatijwe reka udusengera Imana n'ubundi besoje uvugamo akantu kw'abantu ngo bazakizwe. Wenda nabo bahindukira bagakizwa ibintu. Brianne yarabatijwe yabaye icyare mu gishya yavutse ubwa kabiri ntabwo akiruwe ngo yigenge afite urusengero rwa Kristo Yesu Pawulo yavuze ngo mbese nimuzi yuko imibiri yanyu ari isengero z'umwuka wera w'Imana utsemba urusengero rw'Imana Imana izamutsemba rero Brianne ari mu mwuka wera w'Imana rero yarabatijwe yabatizwa n'umukozi w'Imana witwa pastoro profete Ernest Nyinde Cleverandi niwe wamubatije ni umuntu twemera twubaha nk'umukozi w'Imana rero ndumva rwose nta kurwanyana nta guterana amagambo nta kugira gute ibyo byose numva kandi Brianne twakoranye ikiganiro ndi kumwe na Muvunyi aratubwira ati na mfite umunwa nzi kuvuga platform nakabaye nzibona ku bwishi zo gusubiza abo bose baza kumvugira kwa Yago TV kwa Yago ari abo bose bavuga ati nari kubasubiza ariko umwuka uri muri jye ntunyemerera amindukana bakoze cyane bakoze cyane dusengera Imana Mana turagushimye mu izina rya Yesu kubwo ijambo ryawe rikomeye turi muri iki kiganiro kuri The Choice Live uyigire neza uyinde kandi uyikomeze abayikurikirana bose bahabwa umugisha nawe nanjye ubwanjye utanze iki kiganiro ntabarye ahubwo izina ryawe rihabwa icyubahiro Mana dusabiye abatumvikana kumvikana kugira ngo bahuze bongere babe umuntu umwe bongere bahamagarane bongere baganire bongere bicarane kandi umunsi nyirizina data twese ubuzaba ugarutse kujyana nabawe nabo bose bazaboneke muri uwo mugabane twese tuzahuriye mu bwami bwanyu mu izina rya Yesu dusenze twizeye amen Amen. Dushimire Pastor Claude wabanye natwe muri kino kiganiro. Dushimire umuntu wese wabanye natwe muri kino kiganiro. Niba utarakoze subscribe kuri The Choice yayo, kwikore kugira tujye tubana mu biganiro byacu bya buri munsi. Ibiganiro byacu nakagaruka. Ciao ciao. Imana ibarinde.